Ngabo na Nganji bari abaturanyi. Ngabo yangaga Nganji cyane ku buryo niyo yasangaga ari kuganira n'abandi bantu yanyuraga hakigendera, ntabwo yashakaga kuvugana nawe, ntabwo yashakaga no kumuvugisha, ndetse yewe yakoraga akangura umugore we n'abana ko nta kintu bimaze kuba baturanye nawe. Icyaba cyiza ari uko baba bonyine kuruta uko babana na Nganji. Nganji yari umugabo wihesha agaciro, yahoraga abwira umugore we n'abana ko nta kintu byamara kubiba urwango, agakingenza ari uko babiba urukundo. Ngabo yari afite indi nshuti ye yitaga Nganda. Nganda ari inshuti ya Ngabo cyane, ndetse yewe barimo inshuti bikomeye cyane. Ngabo yahoraga amubwira uburyo Nganji ari umugabo mbwa. Yaramubwiraga ati, uriya mugabo ni umugabo utabwira ibyawe, ni umugabo mutafatanya ushaka nko gutwara ubutaka bw'undi muntu, ni umugabo mutakicana ngo murare nyerabuke, mbese ni umugabo mbwa pe, nta kintu amaze. Nganda yatangiye gutakariza Ngabo icyizere, aravuga ati, ako si uyu mugabo, ni ukubera iki buri gihe ashishikazwa no kuvuga ibintu by'abandi, ese ni ukubera iki ashishikazwa no gutwara ibitari ibye? Ibyo ngibyo byakomeje kujya bibabaza Nganda cyane, amutakariza icyizere ariko agomba kumwereka ko ari inshuti ye magara. Igihe kimwe ubwo Ngabo yagiraga ibyago, umugore we akarwara akaremba cyane akajya mu bitaro, Nganda yari ari aho ngaho, yahamagaye Nganda amubwira ati, Nganda umugore wanjye ararwaye, uze kwita ku mitungo yanjye. Nganda yari azi imitungo ya Ngabo iyo ari yo yose, yari azi ibyo atunze byose uko bingana. Nganda yahise afata umugambi aravuga ati, uyu mugabo akunda guhemuka cyane, nanjye ngiye kumukorera ikintu kizamubabaza mu buzima bwiwe, ngiye gutwara imitungo ye hafi ya yose, ubundi njye mu gihugu cya kure cyangwa njye hanze y'igihugu, ubundi ndamuhamagara amubwira ko nabitwaye, maze nawe ndebe ukuntu azitwara. Ngabo yarongeye ahamagara Nganda aramubwira ati, Nganda mbabarira umugore wanjye ameze nabi, wakihanganuka mu mafaranga nk'ibihumbi 20 nkamuvuza? Nganda yamusubije ati, amafaranga urajya rero nyambure nk'uko wambuye abandi, ntayo mfite du, nta mafaranga mfite yo kuba naguhereza, ahubwo reka mubwire ikintu nakoze, imitungo ya hafi yose nayikuye kuri banka nayitwaye, wihangane cyane, ubungubu ntabwo nyiri muri iki gihugu, tuzahura ikindi gihe. Ni ukuri mbabarira wihangane. Ngabo yarababaye cyane ari mu bitaro, yumvishije isi yose imuguye, yatekerezaga uburyo Nganda ari inshuti ye magara kandi ari umuntu babana mu buzima bwa buri munsi. Akiri aho Nganji n'umugore we barinjiye, baje kureba uko umurwayi amerewe, ndetse yabaje no kumubwira ibyamubayeho. Bakiragira baramubwira ati, nshuti yacu, twamenye ibyakubayeho, ni ukuri tubabarire wihangane, tukuzaniye ibi 100,000 ube wifashisha mu gihe ibitungo yawe n'idutunze byajyanywe kandi umugore wawe akirwaye. Ngabo yumvishije yigaye cyane mu mutima we, ndetse yumvishije nta kindi kintu yarenza usibye kwinenga. Sibyo kwemera. Isomo ry'umunsi: mu buzima bwawe niwanga umuntu cyane, uzirinde kubimwereka, kuko bishoboka ko ngo wanze cyane ari ushaka kuzakubera inshuti ndetse akagutabara naho bikomeye.